Murakaze neza mu kwiga Bibiliya. Natani Niyosenga. Muraho? Nge nitwa Natani, uyu yitwa vuga izina ryawe. Niyosenga Clementine. Twebwe tugiye gutangira kuvuga ku ijambo ry'Imana hamwe twigana Bibiliya. Mu gutangira tugiye gusenga. Tugiye gufunga amaso dusenge. Uwiteka Imana ishobora byose turagusabye ukomeze kutuba hafi kandi muyo turubuze kwiga ijambo ryawe Bibiliya. Ndakwinginze uze kudufasha ibintu dusobanukirwe n'ijambo ryawe. Twizeye yuko babirishye ngo batatu nk'uko mu Matayo ibivuga 18 ku murongo 20 yuko iyo bateranye mu izina ryawe uri hamwe nabo. Turagushimiye yuko uri kumwe natwe kandi ndagusabye udufashe kugira ngo dukomeze kumenya ukuri kwawe muri iyi minota tugiye kuba turi kumwe. Tugusabye kubwa Yesu yuko wakomeza guha umugisha n'umuntu urimo urayikurikiza kubwa Yesu Kristo. Amen. Tugiye gukomeza tureba ku kibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere kiravuga giti Bibiliya ni iki? Niyosenga wadusubiza Bibiliya ni iki? Bibiliya ngewe nkuko mbitekereza Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Niwe murongo twakwifashije kugira ngo tumenye ko ari ijambo ry'Imana Bibiliya. Umurongo wahe mu gitabo? Niwe murongo? Luka 8:21. Urakoze. Ubu tugiye kujya ku kibazo cya kabiri. Tugeze ku kibazo cya kabiri kivuga giti ni gute Bibiliya yageze mu maboko y'umuntu? Niyosenga ni gute Bibiliya yageze mu maboko y'abantu cyangwa mu maboko yacu? Ni gute Bibiliya yahumetswe n'Imana? Ubwo abantu b'Imana ba Yesaya n'abandi ubwo bandika iby'umwuka wera urimo urababwira. Twavuga duti Bibiliya yahumetswe n'umwuka wera kandi abantu barimo bafashe Bibiliya, abantu barimo barandika Bibiliya bayanditse bumva amagambo y'umwuka warimo urababwira. Okay, urakoze. Tugiye ku kibazo cya gatatu kivuga giti akamaro ka Bibiliya ni akahe? Ariko tutarajya kuri iki kibazo, niwe murongo twakwifashisha utwemeza neza yuko umwuka wera ari wo wahumekeye mu bantu b'Imana bakayandika, tukamenya ko ari Bibiliya yahumetse umwuka wera. Ubu rero wadusubiza nta kibazo. Petero wa 2 igice cya mbere umurongo wa 21. Urakoze. Tugiye ku kibazo rero gikurikira cyari cyo cya gatatu. Nakaye kamaro ka Bibiliya? Urebye neza Bibiliya nakaye kamaro kayo? Bibiliya itubereye nk'itara ryaka. Nka kwa kundi uba uri mu cyumba ucanye itara ryawe ukabona harimo harabona. Ubwo nyine Bibiliya itubereye nk'umucyo. Urakoze. None ikindi cya kabiri, yego, Bibiliya ishobora kugutwara aho nk'umuntu w'Imana ishobora kumuyobora ikamutwara. Urugero nka kwa kundi uba urimo gutwara imodoka ushofa nyine nk'abantu nyine. Burya na Bibiliya nayo ishobora kuba umuyobozi wacu. Okay, kubw'ibyo Bibiliya imeze nk'umushoferi utujyana kuri nde? Kuri Yesu. Urakoze, kuri Yesu. Ubwo nihe mirongo twakwifashisha kugira ngo turebe yuko nyine ibyo uri kuvuga ariko itara ngo Bibiliya imeze nk'itara ryaka, Bibiliya imeze nk'umushoferi utuyobora? Ni gute wadusubiza muri iki kibazo? Ubu ngubu wadusubiza nta kibazo. Icyo nasobanuyeho cya mbere cy'itara mugiye muragisanga muri Petero wa 2 igice cya mbere umurongo wa 19. Kiriya kigaragaza tubereye nk'umushoferi. Turagisanga muri Yohana ibice 20:30 kugeza kuri 31. Igice cya 20 ku murongo wa 30 no ku 31. Urakoze. Ubu rero tugiye gukomeza tugiye ku kindi kibazo cyacu. Ikibazo cyacu rero cya kane cyo tugezeho kiravuga giti ni uruhe ruhande rwa Bibiliya rwahumetswe n'Imana? Ni uruhe? Bibiliya yose ubundi yahumetswe n'Imana. None niwe murongo twakwifashishamo tumenye ko yahumetswe n'Imana? Umurongo twakwifashisha turagenda turawusanga muri Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa 16. Urakoze cyane.
ubu rero tugiye ku kibazo cya gatanu cyacu cy'uyu munsi. Dukomeze ku kibazo cya gatanu rero, niyo senga ni gute twebwe twakiga bibiliya? Ni ubuhe buryo bwiza bwo kwiga bibiliya? Ya ukuntu twiga bibiliya ubundi dukwiye kugereranya ibice bimwe, igice kimwe ukagisanga mu isezerano rishya, ikindi gice wenda ukagisanga mu isezerano rya kera, cyangwa se waba uri mu isezerano rishya wenda uri mu gice ukavanamo umurongo, ukajya no mu kindi gice ukavanamo umurongo. Kubera iki se dukwiriye kugereranya imirongo ku mirongo? Ubwo bigaragaza ko imirongo yo ubwayo iruzuzanya. Urakoze. None ku bantu batazi gusoma ni iki wababwira kugira ngo bayisome bibiliya? Wababwira nyine kugira ngo bakore kubanza kwiga kumenya kugira iki? Abantu batazi gusoma icya mbere bakwiye kubanza kwiga gusenga. Bakiga gusenga. None n'abantu bari uri nko mu kazi cyangwa mu rusako, ni gute umuntu yabirebaho nabyo? Umuntu akwiye kwiga nyine ari nko mu rusako? Ntabwo wakwigira bibiliya mu rusako. Bibiliya uyigira ahantu wiherereye, ubundi wiherereye ubwawe niho ushobora no kuyumva neza. Umuntu utazi gusoma bibiliya akwiye kubanza gusenga, ubwo yarangiza gusenga agatangira kuyiga. Kandi abagore kuba n'ahantu hatari urusaku. Ku bantu bataramenya gusoma rero bakwiye kwiga gusoma. Urakoze. Ubwo rero tugiye gukomeza ariko mbere yo kujya ku kindi kibazo, niwe murongo twakwifashishamo kugira ngo tumenye ko ngo umuntu akwiriye kureba umurongo kundi murongo kugira ngo yige bibiliya? Nihe twabibona? Niki wabidufashamo? Wadusubiza nta kibazo. Niwe murongo twakwifashishamo kugira ngo tumenye gusoma bibiliya neza dukurikize muri bibiliya? Umurongo twakwifashisha mushobora kugenda mukabisanga muri Yesaya ibice 28 duhereye ku murongo wa 10. Aho ngaho mushobora kuhasanga umurongo mushobora kwifashisha kugira ngo ubashe kuba wasoma bibiliya. Urakoze. None se ubu ngubu ko tugeze ku kibazo cya gatandatu, tugiye kukitegera amatwi rero. Urakoze. None ni gute umuntu niki umuntu aba akwiriye gukora muri iyi minsi? Turebye ku tujye turangize kwiga byose yuko bibiliya yahumutse n'umwuka w'Imana, yuko ari bibiliya yose, umuntu akwiriye gukora iki muri iyi minsi? Uko bukeye n'uko bwije, niki umuntu yakora? Kandi afite na bibiliya, niki yakora umuntu? Akwiriye gusubiza nta kibazo. Umuntu muri iki gihe akwiye kubanza ubwe kureba ngo ari kumwe n'Imana. Urakoze. Cyangwa reka mbaze, ni iki dukwiriye gukoresha bibiliya? Ikintu dukwiye gukoresha bibiliya rero ni ukuyiga. Urakoze. Ni hehe se twabisanga? Wasubiza nta kibazo. Nihe twayisanga? Twabisanga muri Yohana 5 umurongo wa kangahe? Umurongo 39. Urakoze cyane. Ubu ngubu tugeze ku kibazo cya 7 kivuga giti ni ukubera iki Pawulo yigisha mu rwego rwo kwigisha ingendo ze zose abonye abo muri Tesaloniki atari beza ugereranyije n'abo muri Bereya? Kubera iki yashimye cyane abo muri Bereya kurenza abo muri Tesaloniki? Abo muri Bereya bo bigaga ijambo ku munsi, ariko abo muri Tesalonike bo ntago babyitagaho, babyumvaga gusa mu matwi bikanyuraho. None ugereranyije uburyo Pawulo yigishaga muri Bereya abigisha, ni gute babyitwaragamo? Babyitwaragamo neza. None mu magambo, kubera yuko iyo Pawulo yigishaga bo barasuzumaga, bagasuzuma ibyo abigishije, bakabisuzuma nimba ari byiza nimba ari bibi. Urumva bo nyine niyo mpamvu bigaga neza kandi bagafata. Urakoze cyane. Ubu rero tugiye kukubaza ikibazo gikurikira. Uwo murongo niyo twakifashishemo tumenye ko ibyo uvuze ari ukuri. Niwe murongo twakifashishemo pe? Niwe murongo? Ibyakozwe n'intumwa
ibice 17 umurongo wa 11. urakoze cyane. Ubu tugiye ku kibazo cya 8 kiri hafi kugana ku musozo w'ibibazo byacu by'uyu munsi. Mu kibazo cya 8 kiratubaza guhera ryari Timoteyo yize ijambo ry'Imana cyangwa yize ibyanditse byera? Timoteyo yize ijambo ry'Imana guhera akiri umwana. Turifashisha ibyanditswe byera dusanga muri Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa 15. Urakoze. Guhera rero akiri umwana Timoteyo yigaga ijambo ry'Imana. Ubwo rero natwe mu bantu bafite abana b'ababyeyi bakwiriye kugira iki? Kwiga ijambo ry'Imana, bigisha n'abana babo guhera bakiri abana, bazakora bamenye ijambo ry'Imana biboroheye no kubaho muri ubu buzima bwo muri iyi minsi. Tugeze ku kibazo cyacu cya nyuma kivuga giti niki rero twebwe tuzaba ntitwakiga ibyanditse byera, ni gute twe tuzamera nitwamara kwiga ijambo ry'Imana? Ubwo ugiye kumva igisubizo cyari buduhe. Ni gute rero tuzaba tumeze nitwakiga Bibiliya? Tuzahirwa, tuzahabwa umugisha, kandi tuzamenya inzira itugeza mu bwami bw'Imana. Urakoze cyane. None niwe murongo twakifashije mu twongo tumenye ko ari ibyo koko? Turabisanga ibyahishuwe igice cya 1 umurongo wa 3. Nkuko mwabyumviye, ni ingenzi cyane kwiga ijambo ry'Imana. Umuntu arahirwa, umuntu ahabwa umugisha, umuntu amenya inzira y'ukuri, kandi bikamworohera no gukomeza yizeye Yesu Kristo. Twese turararitswe kumenya Bibiliya neza, yuko Bibiliya igizwe n'ibitabo 66 mu isezerano rishya ari ibitabo 27, mu isezerano rya kera ari ibitabo 39. Byose dukwiriye kubishyira mu bwonko bwacu, tugakomeza twizeye mu by'ukuri, kuko nk'uko igitabo cy'Abaroma kibivuga neza ku gice cya 10 ku murongo wa 17, yuko umuntu wese asoma Bibiliya kwizera kwe kuriyongera, tugakura akamenya ukuri, ubugingo, inzira yo gukurikiza. Nawe urararikiwe kuzawiha umwanya wari wose ku munsi ukiga ijambo ry'Imana. Ubwo tugeze mu musozo wacu w'ikigo cy'umunsi, ariko kugira ngo mbere yo dusoza navuga amagambo make ari abantu bandikaga Bibiliya. Ni abantu ubwoko bwinshi, bamwe bari abami, abandi zari intumwa za Yesu, abandi bari abahanuzi, abandi bari abacakara. Nkuko twagiye tubireba, bamwe bari baboswe nka Esiteri mu rugero, hari aho yari ari ubwoko bwe bwari bumeze nabi. Ni ibintu byinshi twakomeza tubona, bamwe bari imfubyi, abandi bapfakazi, nk'uko twabibona muri Ruti. Bibiliya yaritswe n'abantu benshi batandukanye mu nzego zitandukanye. Bibiliya ni yera, n'Imana nayo ari yera. Ni ingenzi gukomeza dusoma Bibiliya, kuko nk'uko Yesu yabivuze, mu minsi ya nyuma hazaza abahanuzi b'ibinyoma. Ariko iyo turimo turiga Bibiliya gusa, abahanuzi b'ibinyoma ntabwo baboneka, kuko Imana ntabwo yemeye yuko tuyoba twese. Ariko baba ntibazumvira abahanuzi b'ibinyoma, ni ukubera aribo babishaka. Ariko Bibiliya ivuga neza yuko dukwiriye kuba maso, tukageranya ibyo bavuga nimba ari ukuri cyangwa ari ibinyoma. Mu gusoza nagusabye ngo dufunge amaso maze dusoze dusenge. Uwiteka Imana ishobora byose, turagushimiye uburyo utuyoboye muri ubu butumwa, uburyo twatuma tuyiganira bagenzi bacu baturi uruhande, haba hafi cyangwa kure, aho twese turacyari mu isi dutegereje kuza kwa Yesu Kristo. Ndagusabye ukomeze dufashe, dukomeze mu nzira y'ukuri n'ubugingo, ari we Yesu Kristo. Mu mibereho yacu ubuzima bwa Yesu Kristo twizeye. Amen. Murabeho nawo uwundi munsi. Murabeho. Okay, ciao.